Yes, mumeze mute nshuti bakunzi ba Ngufashe TV? Ya, muri aho se murakomeye? Yes, inshuti yanyu rero Emmanuel, nka mwarimu wanyu nari maze iminsi mbakumbuye. Mumeze mutese? Ya, rero ubwo ngubwo twaje nyine nk'uko muri kureba videwo iri imbere yanyu. Aha narinze kugira ngo mbereke uburyo rwose ikinyabiziga cya moto cyangwa se catégorie A ivuna. Iravuna ariko iranoroshye kuyiga, gusa kubona permis yayo nyine ni amaraso kabisa. Kugira ngo muri kubona rero uburyo abantu biga kunyura mu ikona biba biruhije, biba bigoye, biba bivunnye. Ibaze nawe kunyura hariya hantu unyuzamo ikinyabiziga cy'amapine abiri, ewana. Yes, reba noneho muri rusange kuvuga ngo urabona nk'hariya bari kugenda banyuramo mwa turiya tuntu twitwa ngo ni amakona, bavuga ko ari uguhunga inzitizi. Biriya byita guhunga inzitizi. Ngaho rero ndebera uburyo noneho bwo gukora ikizamini cya démarrage, cyo bita kuzamuka ku buhaname, aho umuntu ahagarara ku kinyabiziga cya moto agahaguruka adakojeje hasi ukuguru cyangwa se adakandagiye hasi. Urabona rero iyo niyo twita démarrage. Ntabwo byoroshye wa muntu we, ntabwo byoroshye.